iyo abantu barimo gusiganwa mu marushanwa yo kwiruka babandi batangirana umuvuduko akenshi nibo bananirwa mbere mu gihe cya vuba bakikura mu irushanwa. Uzatinya umuntu ushyuha busafuriya nta n'ibinyacumi by'iminsi mumaze mu rukundo cyangwa se mumenyanye. Mbere y'uko amaso y'ibitekerezo ndetse n'umutima wawe bihuma kubera ibishashi by'umuriro w'uwo muntu, you have to think again.